byose akabona ibyiza bihari mbese nije cyangwa wowe akabona inzira zose nawe ndakurarikira nushyira mu bikorwa uyu mucyo Imana yohereje wo gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera kandi ukezwa na mwuka we wera ibi bizagutandukanya n'isi kandi uzasohoka muri Babuloni ushyirwe hamwe n'ubwoko bw'Imana kugira ngo wirinde ubusambanyi bwa maraya nk'uko Imana yaduhaye umuburo muri mu migani igice cya karindwi ere ku murongo wa mbere wa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane kugira ngo bizaturinde maraya w'inzaduka uyobya abadafite imitima Niba umwana w'Imana wigeretseho ibyaha atakoze yarahanwe n'amategeko yase mbese mutekereza mute ku muntu noneho we bwite wanze gukizwa n'icyo gitambo kw'Imana ngo nuko yanditswe mu gitabo cy'ubugingo byo bizatuma umva Yesu we ijuru ryose niwe ryaririmbaga ntiyari yanditswe mu gitabo cy'ubugingo gusa ahubwo abo mu ijuru abamarayika baramukoreraga bakamuramya ariko yishyizeho icyaha cyanjye n'icyawe amategeko aramuhana apfa urupfu rukwiriye uwacumuye azahamagarira ubusa urugi ruzabarwakizwe bazagororerwa sigare mbese nije cyangwa wowe mu buntu bwayo butangaje amahirwe akomeye cyane icyo Imana yifuza mu mitima yacu reka amahoro ava mu ijuru abane n'imitima yacu izina ry'Imana rihabwe icyubahiro dushime Imana ko muri uyu mwanya tugiye kongera kuritegera amatwi nubwo bitoroshye kandi igihe kikaba kitwereka ko ayo mahirwe ari kugenda agabanuka reka rero we mwene data na mushiki wanjye nkwingengere kugira ngo ibyo ufata ubifate hakiri kare mbere yuko rero dukomeza iki cyigisho reka twiragize Imana mu isengesho data mwiza udukunda izina rya rihabwa icyubahiro wongeye kuduha amahirwe ari njye nabumva reka tubone kugira neza kwawe kuva mu ijuru kugenderera imitima yacu kugira ngo uvugane natwe muri iri jambo rigiye kubumburwa kandi dutegure kuba mu bwami bwawe tubisabye ku bwa Yesu umwami wacu amina reka amahirwe twongeye kongerwa muri uyu munsi mwiza nkinginga ngo uteze amatwi ijambo ry'Imana ufata igihe gihagije cyo kwisuzuma kandi utinde imbere y'Imana kugeza igihe Imana iguhishuriye ukuteye kuko umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana ndakwinginze ngo nkumenyeshe yuko Imana ariyo yatumenya kandi katumenya mu manyakuri kurenza uko twe twakwimenya niyo mpamvu tugiye kwiga icyigisho gifite umutwe uvuga ngo maraya ukomeye wiyoberanya maraya ukomeye wiyoberanya tugiye kuri amagambo turi busange mu byahishuwe igice cya cumi na karindwi turebe uwo maraya uwariwe iyo havuzwe ijambo maraya ni imvugo itari nziza ntekereza yuko umuntu ateruye amagambo akagutuka icyo gitutsi dore ko kiri mu mwanya w'ibitutsi niko abantu babyumva ariko aramutsa kwise maraya ntekereza yuko utanezerwa kabone naho waba ufite ibimenyetso bya maraya niyo mpamvu rero Imana igiye kutubwira amanyakuri kurenza uko abantu babitubwira muri iri jambo tugiye kumva nkwingingire kugira ngo
wicishe bugufi muri wa mwuka mwiza uranga abana b'Imana, kugira ngo umwuka wera arondore imitima yacu. Kandi ntabwo umugambi nyirizina ari ukugira ngo ucirweho iteka, kuko tugifite amahirwe akomeye. Yesu akicaye ku ntebe y'imbabazi kugira ngo adutsindishirize izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ibyahishuwe igice cya 17 niyo magambo tugiye kuganira. Turi buganire ku murongo wa mbere n'uwa kabiri, dutari ku wa gatatu, tuganire ku wa gatatu ndetse n'uwa kane, ku wa kane ndetse n'uwa gatanu, kugira ngo Imana ivuganire natwe muri iri jambo. Igitabo cy'Ibyahishuwe, umuhanuzi w'Imana, umuntu w'Imana Yohana yerekwa ibintu bikomeye, maze abona ibya maraya wari uhetswe n'inyamaswa. Uyu maraya ukomeye Yohana yabonye yari yicaye hejuru y'inyamaswa. Reka tubanze dusome kugira ngo Mwuka Imana arusheho kutubumburira iby'ubushake bw'Imana. Murongo wa mbere, haza umwe wo muri ba bamarayika barindwi bari bafite nzabya ndwi, arambwira ati, ngwino nkwereka iteka maraya ukomeye azacirwaho, yicara ku mazi menshi. Niwe abami bo mu isi basambanaga nawe, abari mu isi bagasinda inzoga arizo busambanyi bwe. Biragaragara ko hano uyu maraya azwi cyane, ariko ni iki kimuzi? Tubonye yuko Imana ubwayo niyo ihamagaye marayika, intumwa y'Imana niyo ihamagaye Yohana. Yohana we nta kintu yarebaga, ariko ahamagawe n'Imana kugira ngo amwereke maraya. Yohana igihe yamwitegerezaga yabanje gutegera amatwi marayika, maze muri umurongo wa mbere n'uwa kabiri haza umwe wo muri ba marayika barindwi bari bafite inzabya ndwi, umwe muri bo niwe waje abwira Yohana amagambo akomeye ngo ngwino nkwereke iteka maraya ukomeye azacirwaho, yicara ku mazi menshi. Ngo niwe abami bo mu isi basambanaga nawe, abari mu isi bagasinda inzoga arizo busambanyi bwe. Uyu maraya Yohana yeretswe yari icya mbere ba mu isi ukomeye, ikindi yicara ku mazi menshi. Nk'uko ubusobanuro inyandiko zera zatanze, iyo havuzwe ubundi maraya twumva ari umuntu w'umusambanyi, umuntu ufite umugabo urenze umwe kandi akabonana na bose. Iyo havuzwe inyamaswa, umwuka w'Imana yahishuye ko ari ubwami cyangwa se ingoma cyangwa se ubutegetsi. Iyo havuzwe amazi menshi, dusobanurirwa n'umwuka w'Imana ko ari abantu benshi. Ndagira rero ngo noneho twumve ubusobanuro bw'aya magambo. Uyu maraya cya mbere yari afite umugabo, ariko akamushyiraho abandi bagabo. Nicyo cyatumye yitwa maraya. Ikindi, afite inzoga. Iyo bavuze inzoga, wenda turibuze kubisoma mu byanditswe mu mwuka w'ubuhanuzi, inzoga ni inyigisho. Rero ngo yari afite inzoga, kandi izo nzoga nizo yasindishaga abami bo mu isi. Abami bo mu isi ni abitwa ko bakomeye, bavuga ari kwijyana cyangwa se abantu bafite ijambo runaka bashobora guhagarara imbere y'imbaga y'abantu bakababwira abantu. Uyu maraya rero yabahaga kuri iyo nzoga, maze iyi nzoga igatuma n'abari mu isi bose basinda inzoga y'uwo maraya. Kandi tubonye ko maraya ari inyigisho. Noneho nitureba ku murongo wa kabiri, turaza gusanga handitswe ngo niwe abami bo mu isi basambanaga nawe, abari mu isi bagasinda inzoga arizo busambanyi bwe. Baranywaga hakagira ingaruka zigaragara, kuko ingaruka z'uwanyoye ni ugusinda. Rero uyu maraya arakomeye, niyo mpamvu Yesu ukomeye, kuko icya mbere yicaye hejuru y'inyamaswa. Mu yandi magambo, afite ubushobozi bwo kumvikanisha ubumaraya bwe, kuko abami abicaye hejuru
kuko twabonye yuko inyamaswa ari ubutegetsi, rero uyu maraya yicaye hejuru y'ubutegetsi, birumvikana ko nta hana hezwe. Reka rero tubanze twifashishe igitabo bita Ubusobanuro bw'ibyashwe na Daniyeli, turebe ku ipaji ya mbere yuko dukomeza. Reka turebe ku ipaji ya 479, tubanze tumenye uyu maraya neza. Rero tugiye gusoma aya magambo, mwumve icyo babivuzeho. Hariho ibintu bitatu iri jambo rishobora gukoreshwaho. Ibyo bintu ni idini y'isi muri rusange ihakana Imana, itorero rya papa by'umwihariko. Birumvikana ko tugiye kureba icyo Babuloni atari cyo. Hano baratubwiye ngo birumvikana ko Babuloni atari itorero gatolika ry'i Roma, ngo ntigarukiye ku itorero gatolika ry'i Roma. Kubera itorero ari umugabane wigaragaza cyane mu migabane igize Babuloni ikomeye, ntawe ubihakana. Ishusho yerekanwa mu byahishwe 17 isa naho yerekana by'umwihariko iryo torero. Nyamara izina Maraya, cyangwa se ufite mu ruhanga rw'izina ngo amayoberane, biri ku murongo wa 4 n'uwa 5. Babuloni ikomeye nyina w'abamaraya n'ibizira byo mu isi ryerekana indi miryango ifatanije naryo. Niba iri torero ari nyina, abakobwa be ni bande? Kuba aba bakobwa bavugwaho byerekana ko hari indi miryango y'iyobokamana yiyongera ku itorero gatolika, nayo ikaba ari umugabane w'iki kimenyetso. Nanone hagomba kuba hirarika ririkorwa rifitanye isano n'ubu butumwa ngo ubwoko bwanjye nimusohokemo. Kubera ko ubu butumwa bushyirwa muri iki gihe, niba nta rindi torero ribumbiwe muri Babuloni keretse gatolika ry'i Roma, igikurikiraho nuko ubwoko bw'Imana muri iki gihe buboneka mu materaniro y'iryo torero, bityo bukaba bugomba guhamagarirwa gusohokamo. Nyamara nta muprotestanti ufite ubushake bwo kwemeza uyu mwanzuro. Ibi tumaze gusoma, biramutse Babuloni ari itorero ry'igatolika, ubwo abana b'Imana bari muri gatolika nibo bahamagarirwa kuyivamo. Nyamara dushingiye ku cyo icyatugize abaprotestanti, ugashingira ku byabayeho mu mateka yabanje mu gihe cy'abagorozi, ntabwo basohotse mu itorero ry'igatolika gusa. Birumvikana rero ko Babuloni idashingiye ku itorero gatolika. Ntabwo Babuloni ari umujyi wa Roma. Inginga bemeza ko umujyi wa Roma ari Babuloni ivugwa mu byahishuwe bishingikirizaho niye. Marayika yabwiye Yohana ko umugore yari yabonye ari wa mujyi ukomeye utegeka bamwe bo mu isi, kandi ko imitwe irindwi y'inyamaswa ariyo misozi irindwi umugore yicaraho. Hanyuma kubwo gufata umujyi n'imisozi mu buryo busanzwe, bakabona ko Roma yubatswe ku misozi irindwi, ubusobanuro batanga bugahita buba Roma isanzwe. Ihamo ubusobanuro bwubakiyeho gusa ni ukwibwira ko ubusobanuro bw'ikimenyetso bugomba buri gihe kuba ari ubusanzwe. Ubusobanuro buhita butagacira igihe bigaragaye ko rimwe na rimwe ibimenyetso bisobanurwa hakoreshejwe gusimbuza ibimenyetso bindi bimenyetso, hanyuma bagasobanura ibyo bimenyetso bya kabiri. Ibi bishobora gukorwa mu buryo bworoshye. Iyo usomye mu byahishuwe igice cya 11 umurongo wa 3, tuhabona ikimenyetso cy'abahamya babiri. Umurongo ukurikiraho uravuga ngo abo bahamya nibo bita ibya Erayo bibiri n'ibitereko by'amatabaza bibiri bihagarara imbere y'umwami w'isi. Nta gushidikanya, umugore mu byahisho 17 akwiriye gusobanurwa ko asobanura itorero. Imiterere y'umugore yerekana imiterere y'itorero ashushanya. Umugore wiyubaha ahagarara itorero ritunganye, naho umugore wiyandarika agashushanya itorero ridatunganye, itorero ryahakanye kwizera. Iyo bavuze ngo umugore wiyandarika yahoze ari uw'umugabo, ariko noneho akaba yaratakaje ubunyangamugayo kuri uwo mugabo maze akiha abandi bagabo, niyo mpamvu itorero rigereranywa na Babuloni ari umugore
wahakanye kwizera. Birumvikana ko rero iri torero ryitwa Ababuloni ni itorero ryahamagariwe kwizera cyangwa se ryari rifite umugabo mu itangiriro ryaryo, ariko ryagera hirya rikemera ubundi busabane bw'abandi bagabo, maze icyizere ryari rifite mu mugabo waryo icyizere kigatangira kuyoyo. Umugore werekana Ababuloni ubwe ni Maraya, akaba na nyina w'abakobwa bameze nkawe. Uko ibintu biri kimwe n'iri zina ubwaryo bigaragaza ko Ababuloni itagarukira ku muryango umwe w'ibyiyobokamana, ahubwo igomba kubigizwe na myinshi. Biragaragara ko hano Maraya itagarukira ku muryango umwe, ngahubwo igomba kubigizwe na myinshi, igomba kubihurijwe hamwe n'indi yose bimeze kimwe, maze igahagararira itorero ryo ku isi ryangiritse mu mico. Birumvikana ko itorero gatolika twita i Roma ryo rihagarariye iyo miryango myinshi igize Babuloni. Ni ukuvuga ngo wenda ntange urugero, bashobora kuza gushaka ikigo kitubahiriza amabwiriza runaka. Iyo baje gushaka ikigo ntabwo bareba abakirimo bose, ahubwo bareba ugihagarariye. Bityo rero iyo basanze uhagarariye ikigo niwe bafata akajya gutanga ubusobanuro cyangwa se akisobanura kuri iyo mikorere. Ariko by'umwihariko babandi abashyira mu bikorwa ni babandi bari mu kigo, akenshi nibo baba bakora, ni nabo baba bashyira mu bikorwa cyane iby'ibyo byanenzwe bitumye umuyobozi w'ikigagira iki afatwa. Bityo rero tukaba uyu munsi tuzi ko itorero ari gatolika, ariko hakaba hari inyigisho zihagarewe n'umuyobozi w'itorero gatolika, ariko zikaba ziri mu mitima y'abari mu isi, kuko nizo twabonye ngo uwo Maraya yasindishaga inzoga abari mu isi bose. Iki kintu mu gitekereze cyane hepfo barandika ngo bigaragaza ko Babuloni itagarukira ku muryango umwe w'iyobokamana, ahubwo igomba kubigizwe na myinshi, igomba kubihurije hamwe n'indi yose bimeze kimwe, maze igahagararira itorero ryo ku isi ryangiritse mu mico kandi ryahakanye kwizera. Ahari ibi bisobanura amagambo ari mu byahishwe 18:24 byerekana ko igihe Imana izaba iryoza Ababuloni ikomeye amaraso yabo yishe, muri yo hazaboneka amaraso y'abahanuzi n'ayabera ndetse n'iy'abantu bose biciwe mu isi. Mu binyejana byinshi buri gihugu cyo mu Burayi cyabaga gifite idini ya leta mu buryo bufatika, kandi byinshi muri ibyo bihugu kugeza amagingo ya bifite iyobokamana rishinze imizi kandi rirwanya abatavuga rumwe naryo. Birumvikana Babuloni yasindishije amahanga yose ikoresheje inzoga arizo busambanyi bwayo, ni ukuvuga ngo inyigisho z'ibinyoma. Kubw'ibyo rero nta kindi yashushanye kitari idini rikwiriye ku isi yose kandi rirangwa n'imigirire yabise. Amagambo akomeye cyane. Umurwa ukomeye wa Babuloni ugizwe n'imigabane itatu. Muri imigabane itatu igize umurwa wa Babuloni, ndakwinyenze kugira ngo utege amatwi wumve naho ushobora kubuherereye cyakora Imana yifuza kuyisohokamo. Bityo rero amadini yo mu isi yose ashobora gutondekwa muri imigabane itatu. Baravuze ngo muri iyo migabane itatu igizwe Babuloni, amadini yo mu isi yose abarizwa muri iyo migabane itatu. Ubwo hari idini rivuyemo, hari idini rivuyemo, noneho umugabane umwe ugizwe, reka tuwusome, irya mbere ari naryo rikuru mu myaka rikaba rikwiriye hose ni iryitwa ubupagani. Ubupagani ni rimwe mu bigize Babuloni, ni naryo rikuru mu myaka. Impamvu ari rikuru mu myaka, twese twavutse dutandukanijwe n'iki? N'Imana, tutazi ubushake bw'Imana. Niyo mpamvu bavuze ngo niryo rikuru. Irindi ritandukanye n'andi kandi rishushanywa n'ishusho y'ikiyoka. Irya kabiri ni ubuhakanyi bukomeye bw'ubupapa, bukaba bushushanywa n'inyamaswa. Irya gatatu ni abakobwa. Irya gatatu ni iki? Kandi ngira ngo dutinde kuri iri cyane, aho abantu benshi badashobora kumenya umugabane baherereyemo, kuko bibereye mu itsinda rya gatatu tubonye ryitwa abakobwa,
kuko baravuze ngo irya gatatu nabakobwa cyangwa urubyaro rukomoka kuri rya torero rushushanywa n'inyamaswa ifite amahembe abiri. Nubwo iryo dini ritababumbiye hamwe bose, ngo nubwo iryo dini ritababumbiye hamwe, nuvuga ngo barahatandukanye, nubwo ritababumbiye hamwe bose ariko bitwa abakobwa. Intambara, gutoteza, kwishushanya n'isi, imigenzo y'idini, gusenga mamoni cyangwa se ikigirwamana cy'amafaranga, kwikurikirira ibinezeza no kugundira amakosa menshi kw'itoro gaturika ry'i Roma mu buryo buteye agahinda ariko bw'ukuri rwose. Amagambo muyumve cyane, bigaragaza umuryango munini w'amatoro ya giprotestanti nk'umugabane umwe mu migabane igize Babuloni ikomeye. Reka mbanze nsome amagambo turi busure Hoseya igice cya karindwi umurongo wa munani twumve, kugira ngo turusheho kumva ubusobanuro. Aranditse ngo Efurayimu yivanze n'andi moko, Efurayimu ni nk'umutsima udahinduwe ugashya uruhande rumwe. Uruhande rumwe ni umukobwa w'Abisirayeli, urundi ruhande ni umukobwa wa Babuloni. 21 avuga ngo umuntu wese umbwira ati mwami mwami si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Impamvu uyu muntu azisanga muri uyu murongo ni uko uyu maraya ukomeye yayobesheje amahanga izo nyigisho, abantu bikarangira mu ndirimbo no mu magambo no mu masengesho bavuga mwami, ariko mu mico ibyo gukora ibihuje n'ubushake bw'Imana bikazarangira babyibeshyeho maze bakazakorwa n'isoni. Igihe umugaragu w'Imana yabibonaga yanditse ngo abantu benshi igihe bari bageze mu kaga mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze ngo baravuze ngo ntabwo twari tuzi iby'irishyano, ntitwari tuzi ko twahagarara muri uyu mwanya, ngo ariko benshi bazatakira ku ruhande bavuga bati nyamara twe twari tubizi, ariko ntabwo twari tuzi ko bizagenda bitya. Bavandimwe inshuti z'Imana, jya imbere y'Imana ihishura ibyawe neza bikitwa none, kugira ngo aya magambo atazagusohoreraho. Warahagaze mu by'ukuri igihe kirekire, ariko hakaba hari uruhande rutahinduwe. Twabonye muri Hoseya karindwi igice cya munani na gice cya karindwi umurongo wa munani, ku murongo wa 22 banditse andi magambo aravuga ngo benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe. Nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya, nimumve imbere mwa nkozi z'ibi bimwe. Aba bantu ntabwo bari bafite uburyarya kuko bahanuraga mu izina ry'Imana. Niki cyari cyarabayobeje? Ni maraya ukomeye wiyoberanya, wari ufite umugabo ariko akemera ubwumvikane n'isi, agafatana ibiganza n'ubwami bwo mu isi, bityo Yesu yaza gushaka umwanya akabura harambika umusaya. Ni igihe cyo kubabarira imbere y'Imana ngo mbega ukuntu gukirana nka Yakobo bizwi n'abake muri iki gihe. Ndakwinginze, ushobora kwisanga mu mwanya wa maraya ariko uyu munsi ukaba utabizi, nyamara ijambo ry'Imana rije kubiguhishurira ritagira ngo ucirweho iteka, ahubwo ari ukugira ngo uhabwe ubugingo buhoraho. Igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi page 218, ngiyo Satani atumye abakristo bifatanya n'abatazi Imana kandi bagafatanya nabo mu bibanezeza, bimushobokera neza cyane kubashuka bakagwa mu cyaha. Imana ishaka yuko ubu habaho itandukaniro rinini cyane hagati y'abantu bayo n'ab'isi mu migenzo, mu ngeso no mu matwara nk'uko yabyifurizaga Abisirayeli ba kera. Inibura Abaheburayo bahawe babuzwa kwivanga n'abapagani ntiyari isobanutse kurusha iyo ngiyo ibuza Abakristo kwemera umwuka n'imigenzo y'abatazi Imana. Ntishobora kurenza urugero rwo kwirinda gufatanya n'abatujyana kure y'Imana. Iyo dusenga ngo ntutujyane mu bitwoshya, tuba tugomba kugendera kure y'ibyo bitwoshya uko bishoboka kose. Umva, reka dushime Imana cyane. Abigishwa bamaze kubona ikibazo bafite basabye Yesu, umva, twigishe gusenga. Hari amasengesho y'urudaca abantu basuka, ariko nyuma y'iminota 5 wababaza icyo basenze bakaba batakikubwira, kubera ko basenze nta bukene bafite, ntibazi n'ibyo basabye. Ni nayo mpamvu babonye n'igisubizo ntibakimenya. Bamaze kugira ikibazo abigishwa,
Yesu yababwiye amagambo nsomye mu hano ngo ntutujyane mu bitwoshye. Baranditse ngo iyi Imana itubujije kujya mu bitwoshye, tugomba kugendera kure y'ibyo bitwoshye uko bishoboka kose. Ni bangaho uyu munsi bagenda mu nama Imana yaduhaye bakagendera kure y'ibitwoshya. Igihe Abisirayeli bari bamerewe neza kandi bafite umutekano, bakoreshejwe icyaha. Icyo cyaha, kudamarana no kwihugiraho, byasize umudugudu wo mu mutima utarinzwe, maze hinjiramo ibitekerezo bibi. Abagambanyi bari bari imbere y'inkike, bakuyeho ibirindizo by'ibitekerezo shingiro, maze bagusha Abisiraheli mu bushobozi bwa Satani. Ni muri ubwo buryo Satani ashaka kurimbura umuntu imyiteguro miremire itazwi n'abandi, ibiri mu mutima mbere y'uko umukristo akora icyaha ku mugaragaro. Ibinezeza byinshi bikundwa n'abita abakristo bigana mu nzira imwe n'iy'abapagani bakunda. Mbese ikintu gihindura uyu mukobwa wa Babuloni, iyo usanze ibinezeza abisa abapagani binezeza n'abakristo, umva reka mbabwire amagambo banditse. Umuntu wese ugerageza gukiranuka adafashijwe n'ubuntu bwa Kristo aba yubaka inzu ye ku musenyi. Hakurya page 219 baravuze ngo abadashaka kugwa mu mitego mibi ya Satani bakwiriye kurinda inzira y'ibitekerezo byabo, bakirinda gusoma, bakirinda kureba cyangwa se kumva ibazanira ibitekerezo bibi. Ibyo bigomba gusenganya kuri no guhora umuntu ari maso. Umubano tugirana n'umwuka wera uzerekeza ibitekerezo byacu hejuru ku bitagira inenge. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Igihe dufite umushyikirano n'Imana muri ubwo buryo, ibitekerezo byacu bizaguma hejuru. Imana ihabwe ikuzo. Ariko igihe twemereye ibitekerezo byacu kuguma gutinda mu isi, ntabwo tuzatakaza ishusho yo kwera nk'uko Pawulo yabyandikiye Timoteyo, ariko tuzabihakanisha imbaraga zacu, imikorere yacu, ibyo tubamo bizahakanisha ishusho yo kwera twambaye. Kandi iki ni kimwe mu bigize Babuloni. Kandi ikinyandiko iribuze kubivugaho kirakomeye, nuko uyu muntu ayobya cyane. Uyu munsi ntabwo abantu benshi ku isi ubutumwa bwarabwirijwe, abantu bazi ubupapa ko bufite inyigisho zituruka kuri Satani. Bityo rero kutajya mu bagatolika bumva ko bakijije ubugingo bwabo. Ariko ndagira nkubwire, maraya ukomeye n'ufite ishusho yo kubaha Imana ariko hakanisha imibereho ye imbaraga zo kwera, uwo arizerwa. Benshi bakajya kumugishaho inama. Oya, uyu munsi umuntu yajya kugisha inama pastor, ariko nta wajya kugisha inama papa. Nyamara pastor ashobora kukuyobya. Umuntu ufite ishusho y'Imana, umuyobokamana, umurayiki, umuntu usenga ashobora kukuyobya bitewe n'uko adasobanukiwe neza imikorere y'Imana, kubera ko yishyizeho urugero bitewe n'ibyo yanze gucikaho, maze ibi bikazakubera mendezi yo kurohama. Na ukazavuga amagambo ari muri Mateyo 7:21 igiye kwe gutungana kw'Imana kuzaba guhishuwe, titwariraga imbere yawe. Ariko akazakwerera ngo ntabwo nigeze nkumenya. Uyu munsi ugirima, umva ndakwinginze, shaka Uwiteka wowe ubwawe. Kwizera kwe ntugushingire ku muntu, icyo nicyo kizagukiza Babuloni ikomeye. Mu gitabo gitoya cy'ubururu kivuga ibisobanuro byashwe na Daniyeli page 129 baravuze ngo kusohoka muri Babuloni bisobanuye icyambere: kudafata itorero nk'irembo ry'Imana. Rero niba kwizera kwawe gushingiye ku itorero nk'irembo ry'Imana, kwizera kwawe kukaba gushingiye kuri pasitoro nk'irembo ry'Imana, ndakurahiye Uwiteka azakubwira ngo sinkuzi. Ntabwo pasitoro ashobora kumenya urugero rwo gukiranuka kw'Imana, ntabwo umuntu ufite umwuka wo mu mazuru ashobora kumenya urugero rw'Imana. Urugero rw'Imana rwahishuriwe mu mwana wayo. Niwe wenyine utajya henda imitima yacu uvuga uko turi,
kandi wihangane nakubwira ngo uri maraya ukomeye wikubita imbere y'ibirenge bye ni umunyambabazi aragwakira. Reka dusome mu migani igice cya karindwi. Mwana wanjye, komeza amagambo yanjye kandi amategeko yanjye uyizirike. Komeza amategeko yanjye ukunda ubeho. Izi ni inama zihawe umuntu w'Imana, umugore w'Imana. Ikintu cya mbere amubwiye ni ugukomeza amategeko ye. Kwizirika amategeko y'Imana nibyo biri buturinde kugwa muri Babuloni igeze iki ikomeye. Ikiri budukize Babuloni ikomeye ni uko amategeko yayo nk'imico Imana yahishuye igomba kuzurira muri twe. Niyo nama igiriwe uyu muntu, kuko umutwe uravuga ngo inzira z'ubusambanyi zigana ku rupfu. Komeza amategeko yanjye ukunda ubeho, n'ibyigisho byanjye ubirinde nk'imbo n'ijisho ryawe, ubihambire ku ntoki zawe. Bisobanuye ngo ubishyire mu bikorwa, ubyandike ku nkingi z'umutima wawe. Bisobanuye ngo ujye ubyibwira umunsi wire kandi ubisohoze. Ubishyira hehe? Mu bikorwa. Ubwire ubwenge uti uri mushiki wanjye. Yesu ashimwe. Ubwenge Yobu yaravuze ngo igice cya 28 umurongo wa 28 aravuga ngo kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Kugendera mu bushake bw'Imana nibwo bwenge uyu muntu akwiriye kugira mushiki we. Nguti uri inshuti yanjye kugira ngo bikurinde. Ibi nibyo bishobora kukurinda uyu mugore maraya ugeze iki kome, kuko igihe cyose mu mibereho yawe hakiri mw'icyaha maraya ukomeye azakwivugana. Kuko ku murongo wa gatanu nubaza ngo kugira ngo ibyo tumaze kubona mu murongo wa mbere, wa kabiri, wa gatatu n'uwa kane, mu murongo wa gatanu nibyo bizarinda uyu mugore n'umunyamahanga kazi ushyashyengesha amagambo ye ati muhumure. Hari umuntu Imana uherutse kumbwira amagambo akomeye, gupfa kuba wanditswe mu gitabo cy'ubugingo, ibyo wakora byose Imana izabyirengera. Uwo ibyo byavuzwe na pastor w'itorero ryasigaye. Kugira ngo bikurinde umugore w'inzaduka n'umunyamahanga kazi ushyashyengesha amagambo ye, nari mpagaze ku tubambano tw'idirishya ry'inzu yanjye ndunguruka, nuko ndeba mu baswa. Nuko nitegereza he? Mu baswa. Abaswa ni abanyuzwe n'urugero rwo gukiranuka bariho, bakumva kuba bubahirize sabato, bakumva kuba baratsindishirijwe, bibagira umwe mu mugabane w'abasigaye, bigatuma rero batagera ku gukiranuka kw'Imana. Ngo nuko nitegereje mu baswa, nitegereza no mu basore, mbona umusore utagira umutima. Iyi ni imvugo ya Bibiliya. Umuntu utagira umutima aragenda anyura mu nzira ikibere cy'inzu ya maraya, nukayembayemba ajya ku nzu ye ari mu kabwibwa ibugorobye, ageza mu mwijima w'igicuku, maze umugore aramusanganira. Yari yambaye imyambaro y'abamaraya kandi afite umutima w'ubucakura, n'umugore usamara kandi ntiyifata. Ibirenge bye ntibiregama mu nzu ye. Uyu mugore ibirenge bye ntibiregama mu nzu ye, ubona biregama muvandi mushiki wanjye nawe mwene data. Ibirenge byawe ari byo bitekerezo bijya biregama mu nzu y'Imana. Rimwe abari mu mayira ngo rimwe abari mu mayira ugasanga izi nyigisho yarazakiriye kandi yarazifashe, ejo yahura n'izindi akazigenderamo, ejo yahura n'izindi akazigenderamo, mbese maraya ntabwo aregama hamwe. Rimwe abari mu mayira, ubundi abari mu maguriro, kandi ategera mu mahuriro y'inzira yose. Maraya naha yibera, ahantu atinda ni mu mahuriro y'inzira yose. Aho ubukristo buhurira n'ubupagani, ntashobora kwitandukanya n'abapagani, kandi ntashobora kwitandukanya, mbese ari hagati. Ntashobora kwitandukanya n'abapagani, ntashobora no kwitandukanya n'abakristo. Bose yahuye nabo barashyikirana, kandi ibintu bikagenda neza, kumva nta kibazo bimuteye. Nuko aramufata aramusoma, avugana nawe adafite imbebye ati mfite ibitambo by'uko nda amahoro. Kubera ko uyu maraya atize, abeshye umusore udafite umutima ngo afite ibitambo by'uko ari amahoro. Uyu munsi nahiguye imihigo yanjye, nicyo gitumye nza kugusanganira, nshaka cyane kureba mu maso hawe, none ndakubonye.
ndagira ngo dusubire mu byahishe umuro gice cya 17 umurongo wa 4 ndetse n'uwa 5 twumve ibiranga uyu maranya. Uwa 4 uravuga ngo uwo mugore yari yambaye umwenda w'umuhengeri n'umuhemba, yari arimbeshijwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi n'imarigarita mu ntoki ze, yari afite igikombe cy'izahabu cyuzuye ibizira n'imyanda y'ubusambanyi bwe, mu ruhanga rwe akaba afite izina ry'amayoberane yanditswe ngo Babuloni ikomenye na Maraya kandi nyina w'ibizira byo mu isi. Yari yambaye imyenda y'imihemba n'iyizahabu ndetse y'igiciro cyinshi. Ibi bisobanuye ubutunzi, ibyifuzo bye, imitekerereze ye, imikorere ye, ibimwambitse n'ubwibone n'ukwiyemera ndetse iby'ubutunzi bwo mu isi nibyo asambanisha aba bantu, maze ibyo bikamutera kubengukwa kandi bikamutera igikundiro. Nubwo mu mvugo imyambaro y'imihemba tuyisanga mu butegetsi bwa papa akenshi nibyo bambara, ariko ntabwo mu bigaragara aricyo kwiriye gutindaho gusa, ahubwo icyo bishushanya ni iki? Usanga abantu b'Imana bashaka ibibanezeza nkuko n'abapagani babigira, ugasanga bashaka ibiri hejuru nkuko abapagani babigira, nyamara umutima ari muri Yesu wari wo kwiyoroshya, kwicisha bugufi, wari umutima ucishijwe bugufi kandi wari umutima ubana n'ibyoroheje. Ariko inzu y'umuntu w'Imana n'inzu y'umuntu w'isi usanga zimeze kimwe. Ntabwo hari ukurondogora, ariko bavandimwe birababaje, mperutse kwinjira mu nzu y'umuntu w'Imana nsangamo udutako twaguze amafaranga ahenze cyane. Ntago nzi igiciro, ariko nzi ko imitako ihenda muri iki gihe, imitako irahenda. Ariko ntago twasanze ku meza hari Bibiliya, ntago twasanze umwuka ubuhanuzi. Twinjiye dukubita amaso iyo mitako, ku bikuta ari itatse kandi ikozwe mu ikoranabuhanga, ari umuntu w'Imana winjiye no mu nzu y'umupagani usanzwe, iyo mitako yisanga. Ariko akagerekaho no kwigisha inyigisho zikomoka mu ijambo ry'Imana. Babuloni ikomeye izingiye aho ngaho. Bavandimwe inshuti z'Imana, kuki dukunda ibinezeza umwami wacu atarabikunda? Mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, mu cyigisho kivuga guhindurwa n'ubu, bavuze umutima wa Yohana kwari utandukanye cyane n'uwa Yuda. Yohana yumvaga ashaka kwigira ku birenge by'Umukiza, ariko Yuda we yashakaga kwigira ku birenge by'ingeso ye yari yarakundwakaje. Twigenzure kandi Imana irushaho kuturondora mu izina rya Yesu. Igitabo cy'ubutumwa ku basore page 113 baranditse ngo Yesu araje, none se agiye gusanga ubwoko bwe bwagize ikirenge mu cyabisi kandi azabumenya abufate nk'ubwoko bwe yiyereje? Igisubizo baratanze ngo oya rwose, abazamenya ko arabe ntabandi uretse abera n'abaziranenge. Aya magambo arakomeye. Abatunganijwe kandi bakezwa mu mibabaro ndetse bakaba baririnze ntibanduzwe n'iby'isi, abo nibazagira be izina ry'Imana rihabwe icyo. Ubwo nabonaga ibihamya biteye ubwoba ku bwoko bw'Imana bwageraga ikirenge mu cyabisi, nkabona kuretse ku izina gusa ari nta tandukano riri hagati y'abatizera na benshi bavuga ko ari abayoboke ba Kristo w'umugwaneza kandi wereje mu mutima, umutima wanjye wagize agahinda kenshi, nabonye ko bakomeretsa Yesu kandi bakamukoreza isoni ku mugaragaro. Ubwo umumarayika yabonaga abavuga ko ari ubwoko bw'Imana ariko bagakunda iby'isi kandi bakagabana ku mwuka w'isi ndetse bagakurikiza imideri yayo, yaravuze ati nimusigeho nibitaba ibyo Imana izabahera umugabane wanyu inyuma y'umurwa hamwe n'indyarya n'abatizera. Ibyo muvuga ko mwizera nta kindi bizabazanira uretse umubabaro ukomeye, kandi igihano cyanyu kizaba gikomeye cyane kubera ko mwari muzi ubushake bw'Imana ariko ntimubukurikize. Ese ni itorero ry'Imana? Ni abagabanye ku gakiza mvajuru? Yego rwose, ariko ntibigeze bagaragaza gukiranuka kw'Imana nk'uko tuguheshurirwa mu mategeko yayo, nk'uko kwagaragariye mu mwana wayo. Kwitegura ka gaheruka page ya 63 te amagambo ngiye gusoma ni inama Satani yakoranye n'abadayimoni.
nzaba mpafite abakozi banjye. Uko niko Satani avuga. Abagabo bazamamagiza inyigisho z'ibinyoma ariko zivanzemo ukuri guke. Babuloni ikomeye. Abagabo n'abagore bazamamaza inyigisho z'ibinyoma zivanzemo ukuri guke ku buryo bushobora guhenda abantu. Nzohereza kandi abatizera bazatera ugushidikanya mu byerekeye ubutumwa bw'imbuzi buva ku Mana iburire abantu bayo cyangwa se itororo ryayo. Abantu baramutse basomye iyo miburo maze bakayizera, twazagira ibyiringiro bike byo gutsinda. Ariko nidushobora gukura ibitekerezo byabo kuri ubu butumwa, buzahama munsi y'ubutware bwacu batabizi. Niyo mpamvu yisomye ubutumwa bwandikiwe itorero ry'Laodikiya, abadayimoni na Satani nibo bazabuhagararaho kugira ngo bwe gusobanuka mu mucyo wabwo. Bamwe bazabwakira by'igice ariko biturutse ku mpamvu za Satani, bazaburekera ngo munsi y'ibirenge byayo. Nyamara icyo ubwo butumwa bwari buje gukora, Yesu azarinda garuka kitagezweho. Iyi nama Satani yarayigize kandi iri gusohora, kuko baravuze ngo abantu baramutse basomye imiburo maze bakayizera, twazagira ibyiringiro bike byo gutsinda. Ariko nidushobora gukura ibitekerezo byabo kuri ubutumwa, buzahama munsi y'ubutware bwacu batabizi, no mu munsi y'ubushukanyi bwacu, kandi amaherezo tuzabinjiza mu mirongo yacu. Mbese iyi ni Babuloni? Yego. Gisubizo ni yego, iyi ni Babuloni. Nyamara ku magambo akurikiraho hepfo baravuze ngo igihe kiregereje, ubwo hagiye kuba umubabaro no kujijwa gukomeye cyane. Satani wambaye nka marayika azageraho ayobya n'intore, niba bishoboka hazabima imana nyinshi, hazaba n'abatware benshi. Niba Yesu yarasenze muri Yohana igice cya 17 asabira abigishwa be kubumwe, mbese uyu munsi abavuga ko bizera kugaruka kwa Yesu n'umwe, ngo hazaba imana nyinshi, abatware benshi, imiyaga myinshi inyigisha izahuha. Mu gihe kigeragezwa n'ishungura, Imana ifite abagaragu bayo bazahagararira imbere y'amaso yose ko bayiringiye. Nubwo bimeze bityo, ndakwifuriza kuzamuha mugabane uzahagara imbere y'ab'isi yose, bagaragaze ko ariyo biringiye. Bazabanditsweho mu ruhanga amagambo avuga ngo Yesu Kristo gukiranuka kwacu. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Reka nsome amagambo akomeye ari mu gitabo cy'uburezi page 154. Baranditse baravuga ngo ntabwo igihome gikomeye cyane cy'ingeso mbi muri iyi si yacu kigizwe n'imibereho y'umunyabyaha ruharwa, oya, cyangwa uw'igicibwa mu bantu irangwa n'ibicumuro gusa, ahubwo ni imibereho y'umuntu isa n'itunganye, isa n'iyo kubahwa kandi y'agaciro mu bigaragara. Nyamara muri yo hakaba hakiri icyaha kigundiriwe cyangwa si ingeso imwe yahawe icyicaro. Mbese reka mbabaze, ingeso imwe yagundiriwe, icyaha kimwe cyahawe icyicaro, ibishobora gutuma ukuri kose kwari uyu muntu yari afite bihita bibura udubi. Kandi uyu muntu baravuze ngo ntabwo igihome gikomeye cyane cy'ingeso mbi muri iyi si yacu kigizwe n'imibereho y'umunyabyaha cyangwa se umuntu usanzwe, ahubwo ni imibereho y'umuntu isa n'utunganye, isa n'iyo kubahwa kandi y'agaciro mu bigaragara. Nyamara muri yo hakaba hari icyaha kimwe kigundiriwe cyangwa ingeso imwe yahawe icyicaro. Kwiyarure, Yesu acyicaye ku ntebe y'imbabazi. Muyisohokemo, hari ugukiranuka kw'Imana kwahishuwe tubonera muri Kristo Yesu. Iyo usomye amateka ye, tubona ko kuva mu bwana kugera ava mu isi nta cyaha cyamuranzwe. Yatanze umuti uvura ubusembwa bwose bw'icyaha buboneka mu mibereho yacu. Ariko mfite ubwoba, tugeze mu isaha isoza, ubutumwa ku basore bavuze ngo Yesu araje, ariko ngo nihe agiye gusanga ubwoko bwe. Ubwoba mfite nubwo bavuga ko bizera ukuri, ariko imico y'Imana ikaba itarahishuwe, ahubwo inyigisho zacu zikaba ziri kuyobya abantu. Mbese badukurikiye? Mbese batubonamo ishusho yo kwera? Kristo wari umunyamahoro kandi umugwaneza ubana n'ibyoroheje? Mbese
twavuga nk'intumwa Paulo wahangaye kuvuga ati mugira ikirangiye mu cyanjye nkuko nanjye nakigeze mu cya Kristo. Urabona wahamanya n'umutima kuyobora abantu uko ugenda, reka kwihenda. Icyo tugiye kuzira ni ukutimenya. Mu gitabo bita Intambwe zigeze umunuko ubyutse, banditseho amagambo akomeye, baravuga ku ipaji ya 74, bavuga iby'akaga kariho. Baravuga ngo muri iki gihe Imana ntabwo ikorera kuzana abantu mu kuri bitewe n'abari mu itorero batigeze bahinduka cyangwa se abarimo bigeze guhinduka ariko bagasubira inyuma. Mbega imbaraga aba bantu batahindutse abakristo bayoborwa na kamere bagira kuri abo bantu bahindutse vuba. Nyamara turamutse twicije bugufi imbere y'Imana tukaba bagwa neza, abantu bahana abafite imitima igira imwe n'imbabazi, ahaboneka umuntu umwe wemeye ukuri haboneka abantu ijana. Aya magambo aratangaje. Mu ijuru barapfushije cyane ku mukristo wa kamere wambaye ishusho yo kwera ariko afite umutima wa kamere. Uyu munsi ahantu haboneka umuntu umwe wemeye ukuri. Turamutse tuhagaze mu kuri nk'uko kuri, tutagaragaza ishusho yo kubaha Imana nyamara dufite imitima ya kamere, ahubwo imitima yacu ikaba yarahinduwe, ahaboneka umuntu umwe haboneka ijana. Mbega ukuntu twari gukiriza Yesu imitima. Mu rundi ruhande tubatiza abantu batabashije gutegurwa mu buryo buhagije. Reka mbabwire, umubatizo ni inyigisho yemewe n'ijambo ry'Imana, kandi kubatiza mu mazi menshi ni inyigisho yemewe n'ijambo ry'Imana, ariko ngo tubatiza abantu batabashije gutegurwa, bityo bakaza mu itorero bafite imitima ya kamere kandi bakabakinza urugero rwo kwera kw'Imana, kuko iyo bitegereje itorero niho basuzumira imico y'Imana. Mbega basuzumye imico yawe basanga Imana yawe ari yaremye ijuru n'isi kandi yari itunganye, cyangwa basanga Imana yawe ari inyabinyoma? Kwakingeranije abantu hanze. Mbega ukuntu twajyaga kugaragaza ishusho y'Imana, ariko mbega ukuntu imitima myinshi yaheze mu rujijo kubera maraya ukomeye usambanisha abami bo mu isi inzoga. Elina White yaravuze ati kuvuka bundi bushya ni ikintu kidagikunze kuboneka mu isi y'iki gihe. Iyo niyo mpamvu abantu benshi bari mu materero baheze mu rungabangabo, benshi ndetse benshi cyane bitira izina rya Kristo ntabwo bejejwe ndetse baranduye, barabatijwe ariko bahambwa ari bazima, inarijye ntabwo yigeze ipfa, kandi kubw'ibyo ntibazukiye kugira ubugingo bushya muri Kristo Yesu. Iyi niyo mpamvu iyo usomye Abaroma igice cya 8:8 uhasanga amagambo akomeye Paulo yanditse agaragaza uburyo impamvu y'ibi bintu. Aravuga ngo erega burya bari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Niyo mpamvu mbese muvandi ubona uyoborwa na kamere cyangwa uyoborwa na mwuka wera w'Imana utwarira mu bugingo bwawe. Igihe cyose uri mwiyobokamana rya Gikristo ariko ukaba utaragizwe mushya, utayoborwa na mwuka uva ku Mana, udatunzwe n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana, ngiyo baburaoni uruvange rw'ukuri n'ibinyoma, kandi bigatuma harabayeho kumera imvi z'ibitarutaru ariko ntitubimenye. Igitabo bita Kwitandukanya n'isi cyakuwe mu bitabo bya Elena White by'ibihamya, paje yacyo ya 87, baranditse ngo umwuka w'Imana ari kugenda kurwa kuri benshi mu bagize ubwoko bwe. Benshi bagiye mu nzira z'umwijima, inzira z'ubwiru, kandi bamwe muri bo ntibazigera bagaruka. Oya, iri jambo rirababaje. Abantu umwuka w'Imana yandikisha akavuga ngo bitewe n'aho bageze ntibazigera bagaruka. Bagerageje Imana, banze umucyo, ibihamya byose bashobora guhabwa barabibonye ariko ntibigeze babyitaho. Bahisemo umwijima mu cyimbo cy'umucyo maze banduza ubugingo bwabo. Mbese ibi wagize ngo bizabasohora mu itorero? Wagize ngo bizatuma bareka kuvuga ukuri? Ya bazakuvuga, ariko ngo umwuka w'Imana azaba yarabakuweho kera. Nta muntu n'umwe cyangwa itorero rishobora kwifatanya n'abakunda ibinezeza
maze ngo bakigaragaje ko bishimira ubutunzi Uwiteka yohereje abafite kwizera kuzima ko mu ijambo rye. Amagambo arakomeye. Isi irahumanye yuzuye urugomo nk'uko byari bimeze mu isi yo mu gihe cya Nowa. Umutumwe rukumbi wakize uburwayi ni ukwizera ukuri no kwemera umucyo uko wakabaye. Izina ry'Imana ahabwa icyubahiro, kandi Imana idushoboze kumvira iyi nama. Ndahamagarira ubwoko bw'Imana guhumuka. Iyo wemeye kandi ukumvira ibyemezo by'abantu, uzi neza ko batagendera mu kuri no gukiranuka, ubucogoje kwizera kwawe kandi ugatakaza kwishimira umushyikirano wagiranaga n'Imana. Ubu meze nk'uri kubwirwa amagambo nk'ayabwiwe Yosuwa igihe avugaga ngo ni iki gitumye ugwa wubamye? Abisirayeli baracumuye kuko baciye ku itegeko ryanjye nabategetse, kuko bahindutse ibivume, ndetse sinzongera kubana namwe ukundi, keretse murimbuye ikivume mukagikura muri mwe. Niyo mpamvu mbararekeye mwene data ngo muyisohokemo, muyisohokemo. Page ya 96 y'icyo gitabo baranditse aravuga ngo nta butumwa bworoheje fitiye abantu bamaze igihe kirekire ari ibyapa biyobya. Aba ni ba maraya berekeza abantu mu nzira itari y'ukuri. Iyo wanze intumwa zoherejwe na Kristo, uba wanze Kristo. Kwirengagiza agakiza gakomeye gatyo mwakomeje kwerekwa mu gihe cy'imyaka myinshi, gusuzugura impano Imana yatanze yo gutsindishirizwa n'amaraso ya Kristo no kwezwa n'imbaraga y'Umwuka Wera, ntihaba hagisigaye igitambo cy'ibyaha keretse gutegerezanya ubwoba gucirwaho iteka no gutegereza umuriro w'inkazi. Ndabinginga ngo mwicishe bugufi imbere, mureke kurwanya umucyo w'ibihamya bigaragara. Bwira Uwiteka uti, ibyaha byanjye byantandukanije n'Imana yanjye, bimpindura ababuroni. Uwiteka ndakwinginze, babarira gukiranirwa kwanjye. Hanagura ibyaha byanjye mu gitabo cyawe cy'urwibutso. Mushimi izina ryera, kubabarirwa kubonerwa aho iri, kandi ushobora kwihana ugahinduka umwana w'Imana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndakurarika mwene data, ubutumwa buravuga ngo ni muyisohokemo. Ndagira ngo mbere y'uko nsoza nsome amagambo ari mu nyandiko z'ibanze, page y'ijana na 188. Neretswe uburyo ijuru ryari ryitaye ku murimo wakorwaga ku isi. Yesu yohereje umumarayika ukominga amanuka ajye kuburira abatuye isi kugira ngo bitegure kugaruka kwe. Ubwo uwo mumarayika yavaga imbere ya Yesu mu ijuru, umucyo w'agatangaza kandi urabagirana cyane wamugiye imbere. Nabwiye ko umurimo we wari uwo kumurikishiriza isi ubwiza bwe no kuburira abantu iby'umujinya w'Imana ugiye gutera. Abantu batabarika bakiriye uwo mucyo. Hari amagambo ashaka kubwira abantu batabarika bamaze kumva ubutumwa ngo barabwakire, bigaragara ko babwakiriye ari benshi cyane. Muri abo bantu basaga n'abatishimye mu gihe abandi bari banezerewe kandi bafite mu maso hakenyemuye. Abantu bose bari bakiriye umucyo bubuye amaso yabo bareba mu ijuru maze basingiza Imana. Nubwo umucyo wari waviriye bose, bamwe bapfuye kuza bakuruwe nawo. Iri jambo rirakomeye. Umucyo wemeye na bose baraza ngo bapfa kuwakira bakuruwe nawo. Nyamara ntibigera bawakira babikuye ku mutima. Mbese aba bantu bakiriye umucyo, yego barawakiriye rwose, ngo ariko ntabwo bigeze bawakira babikuye hehe ku mutima. Benshi bari buzwe n'umujinya ukomeye. Abagabura n'abo bayoboye bifatanije n'ababimaze barwanya umucyo wazanywe na marayika ukomeye bivuye inyuma. Aba bantu bari barigeze kubana nabo bifatanya nabo mu kwakira uwo mucyo, ariko bite n'uko batimbitse mu kuwakira byimazeyo bifatanije ngo n'abayobozi babo. Hano banditse ko ari abagabura ngo maze barwanya umucyo bivuye inyuma, nyamara bawakiriye bose bitandukanije n'abisi maze bashyirwa hamwe bayisohotsemo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro, kandi Uwiteka abaha umugisha. Nawe ndakurarikira, nushyira mu bikorwa uyu mucyo Imana yohereje wo gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera kandi ukezwa na Mwuka we wera, ibi bizagutandukanya n'isi kandi uzasohoka muri Babuloni. Ushyirwe hamwe n'ubwoko bw'Imana kugira ngo wirinde ubusambanyi bwa maraya, nk'uko Imana yaduhaye umuburo mu migani igice cya 7 ku murongo wa 1, 2, 3, 4 kugira ngo bizaturinde maraya w'inzaduka
uyobye abadafite imitima. Ndakurarikira gushaka Imana bigishoboka kibonwa. Nsoza reka nsoreze ku magambo turi busome mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Imana iduhana umugisha. Page 347 ndetse aravuga ngo impamvu abantu benshi muri iki gihe badatera imbere ku rwego rukomeye mu mibereho yabo y'ibyobokamana yo kubana n'Imana biterwa n'uko basobanura ko ubushake bw'Imana buhuye n'ibyo ubwabo bifuza gukora. Impamvu badatera imbere ngo bagere ku kwera k'ubutungane tubonera mu ijambo ry'Imana ngo biterwa n'uko basobanura ko ubushake bw'Imana buhuye n'ibyo bo bumva bashaka gukora. Nyamara nta muntu uzi gukiranuka keretse Imana iguhishuye. Mu gihe bikurikira ibyifuzo byabo bwite bishuka ubwabo babona ko bakora ibyo Imana ishaka. Abantu batakiyoborwa n'Imana ahubwo bagakora n'ibyo biyumvamo bashaka. Aba bantu ntibarwana n'inarike. Hariho abandi mu gihe runaka batsinda mu rugamba barwana n'ibyifuzo byabo byo kwinezeza no kwishimisha, babikorana ukuri kandi badakina, ariko bakananizwa n'imihati y'igihe kirekire. Gupfa kwa buri munsi n'ingorane z'urudaca, ubunebwe burabakurura bakitandukanya no gupfa ku narige, bagafunga amaso yabo yuzuye ibitotsi maze bakagwa mu bishuko byo mu kimbo cyo kubitsinda. Nyamara amabwiriza ari mu ijambo ry'Imana nta burenganzira dusigira bwo kugendera mu byaha. Muvande, amabwiriza ari mu ijambo ry'Imana nta burenganzira namba dusigira bwo kugendera mu cyaha icyo ari cyo cyose, niyo cyaba cyoheje hanyuma ikindi. Imico y'Imana izapimirwa ku mategeko yayo. Oya, wenda kugira ngo byumve neza, Yesu yari umwana w'Imana ikunda cyane, ariko icyaha atanakoze cyatumye ahanishwa amategeko arapfa. Niba umwana w'Imana wigeretseho ibyaha atakoze yarahanwe n'amategeko yase, mbese mutekereza mute ko umuntu noneho we bwite wanze gukizwa n'icyo gitambo kw'Imana ngo nuko yanditswe mu gitabo cy'ubugingo byo bizatuma umva Yesu we ijuru ryose niwe ryaririmbaga. Ntiyari yanditswe mu gitabo cy'ubugingo gusa, ahubwo abo mu ijuru abamarayika baramukoreraga bakamuramya, ariko yishyizeho icyaha cyanjye n'icyawe, amategeko aramuhana apfa urupfu rukwiriye uwacumuye. Ntacyo yakoze. Ndakwinginga yisohoke. Umwana w'Imana yerekaniwe kugira ngo yireherezeho abantu bose. Ntabwo yazanywe no gusinziriza bisi, ahubwo yaje kwerekana inzira ifunganye abazinjira mu marembo y'umurwa w'Imana bose bagomba kunyuramo. Abana be bagomba gukurikira inzira abayoboye, byaba kureka ibanezeza cyangwa kwihugiraho, yabasaba gukora umurimo uremereye ute cyangwa umubabaro bahura nawo wose, bagomba gukomeza kurwanya inarige izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndakurarika kandi nkwifuriza kugira ishimwe ruruta iyo abandi bantu bashobora gutura Imana, kuko ari uguhinduka imiyoboro y'Imana kandi tukagaragaza ishusho yo kwera kubonerwa muri Kristo Yesu, tukagaragaza ishusho yo kwera yahishuwe mu mategeko yayo. Muvandimwe nshuti z'Imana, va muri Babuloni ikomeye witandukanye na maraya kandi we gusinda inzoga ze, ahubwo nkubwire amagambo avuga ngo va ku giti dore umuntu. Ijambo ry'Imana ryahishuye ubutungane bwayo, kandi impamvu Imana yabihishuye ni ukugira ngo tutazishuka, reka gukiranuka kose kuzurira mu mwana wayo kuzurire mu mitima yacu, kandi kubwo kubana nawe cyane tuzahinduka nkawe rwose. Imana y'amahoro ibeze. Wowe wategeye amatwi ijambo ry'Imana, ndakwifuriza vuba cyane Yesu araje kuzaba mu ruhande iburyo bwe, ubwo azavuga ngo nuko mugaragu mwiza wakiranutse muri bike injira mu munezero wa shobuja, maze tuzabane. Nibyo nkwifuriza, nanjye nifuriza mu izina rya Yesu. Amena. Twongere twishyire mu maboko y'Imana. Data dukunda, turagushimiye cyane imiyaga wafashe ngo itaturimbura
tubanze twumve umuburo wawe. Reka uturinde ubunebwe n'ibitotsi byinshi bitwaye abantu muri iyi saha kandi ari igihe cyo gukanguka. Utubashishe gufata imyanzuro yo gusohoka muri Babuloni, duhagarare mu itoro ryawe ry'ukuri kandi dukiranutse tugaragaza kwera kwawe. Ngaho mwami, dukingura imitima yacu kukwakira, uzubane natwe mu gihe dusigaranye mu isi kugeza igihe uzagarukira tukiri mu byiringiro bishitse bishikamye kuri wowe. Tubisabye ku bwa Yesu umwami wacu. Amina.